gatera amazi atanu musa ari umusumye amagi ayoye tiche magi atanu tena baji jari gogera cyane na mama Shanaje nande mu bibazo pe ngwaburiye mu gizibuka nakwa batazi nene yinjiraje nande muri studio singiye kubisubiramo ko kukayegera karambwa ngo ngaho karaba gukubagana we kumujyana mu ishuri gukora ibiki byose izabikwibukiraho igukorera ikintu kirenze kuba wararinze no mwana ukamufasha akaba yongeye kubonana na mama we abantu bareba neza barabona ko no mwana niko nje ijambo nta jambo ngifite cyo kuvuga sibyo kuko wenda icyo nari nshinzwe cyangwa se icyari kindaje inshinga ndagikoze nanabashimira nkanjye nyirawo ninjye ubibabwiye ndishimye kuko bamutangiye mituweli kurya byo n'ubuzima bwa buri iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingi wana Manzi na Innocente nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocente songa mbere turabashyigikiye Oh yes, reka nongera ngo ikaze abadukurikiranye kuri Manzi na Innocente TV muri kumwe na Nyashya Rwanda Rwanya rwakazamura ibyisho bya Rwanda bagasika mutono za sana mugura sama taraga cyangwa gasambe ubundi icare kuri Manzi na Innocente TV birebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka Manzi na Innocente TV dufite akazi kenshi kandi ndumva kuri mu gihe gito nagusaba kuri subscribe n'imutari wayikora ndetse nawe wayikoza na kwinyanga gusaba cyane kujusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye z'isi reka ntangire mpereza ikaze abantu bari ku migabane itandukanye abari muri Amerika Asia Uburayi Afrika ndetse na Australia ndetse n'abari mu bihugu by'ubuturanyi Uganda Kongo Tanzania Kenya na bandi bagiye batandukanye bari za Sudani bari za Ethiopia ndetse n'ahandi reka ntagere rero nkubwira ngaho uri Imana ikumpera umugisha wowe ufashe umwanya wawe ugafata amatwi yawe ukadutega amatwi ukanatureba witeka Imana guha umugisha nyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunyuze ndetse n'ikitakunyuze umunsi wa none rero ushaka kwibaza ngo twakoreye cyangwa se ngiye nakoreye tugiye he ukimara kubona ndi kumwana na Mama Jean Luc byange bikunde utawibaza ahantu tugiye cyangwa se utawumva ahantu tugiye ubushize twaragiye tugeze kwa Innocente turababura turamuhamagara kuri telefone turamubura ibintu birakomera biradogera yari yaduhaye rero muri iyi minsi muri iki cyumweru niho yari yaduhaye ngo umunsi dushobora kujya mu rugo uyu mumama akajya gusura umwana we Jean Luc bimeze biti ni sawa cyane biragenda neza biragenda ndagira ngo banze usuhuza abantu badukurikiranye ndabaramutsa cyane mwamwumvishe rero ni Mama Jean Luc rero twaje noneho twabanje kuvugana nande na Innocente nagiye mbona abantu benshi banyarikira muri comment ngo Nyashya uwo mubyeyi wamuruhije kuba waragiye utabanje kuvugana na Innocente nabuze telefone ye kubera ko mu rugo rwe nari impazi ndavuga ati reka ngende ngeyo bageze nsanga yarimutse nico cyatumye tumubura kuriya dukomeza no kumuvugisha kuri telefone biranga tuza kumubona tugiye gutaha umunsi wano rero twavuganye kuri telefone yaturangiye atubwira ahantu tumanuka aratubwira ngo nitugera ku gipangu kiri uruhande rw'umurima uteye ibishyimbo gifite irangi ry'umukara ngo tumuhamagare rero turahageze reka muhamagare wenda aze kudutora yatubwira ati muguma aho ngaho niho nza kubarebera maze iminsi mvuga nabi cyane ijwi ryanjye nararwaye amagripe mu nyihanganire ndumva imbere yiciyemo umuyaga wabaye mwinshi kabisa Innocente bimeze bite meze neza w'amakuru meza twahageze ahantu kuri cya gipangu cy'umukara komwirukanse yemwe ba twabanguranye n'imvura igiye kugwa nyine twase dufata
abamotari batugeza mu irasantere tumanuka muri ya nzira watubwiye. sawa reka nze mbarebe. Ndumva abana bakina ku mbuga nizere ko Jarika hari bari muri vacances. Sawa. Abantu mwerero reka tumutegerereza ahangaha aza turebe. Noneho tugira ute tugirane mu rugo. Uriyumva ute ko ugiye guhura n'umubyeyi wagutoraguriye umwana. Urabyumva ute? Ndumva nishimye cyane. Urakora iki ubona nuhuza n'amaso? Ndagira ngo upfuke mu maso hawe. Ngiye ngona gukora abantu surprise. Pfuka mu maso hawe. Ya bimeze bite dore yahageze. Tugende dore noreya. Ya. Basate nawe urabanguka kabisa. Najye gutinza. Abana se batangiye kurata. Uriya mubyeyi niwe wagutoraguriye umwana. Basi kwiyumva ute tutabeshyanye. Nawe umutima wanjye ntago wabasha kuwureba mu mutima. Ariko ubasha kuhareba nibwo wabibona. Ndagira ngo rero dore nguyu niwe. Oya rusi nta bya kamera ntabyo. Ibyo nta kibazo. Urabona neza ino sa. Kuri iyi minsi. Murakoze cyane. Muraganira. Ahangaha rero. Ako hanu wimukiye noneho mana yanjye. Se ko waducishije inzira ariko twaciye ni yaciye mu gikari. Cyagiye kwa turi ku irembo. Hari n'inzira iri harahirya gucishwa gucamo gahita ku irembo. Cyane. Hano hari inzira nyinshi kuko cyajya ahantu kwari turi mwarahabonye. Dise dukata gutya bikari hari inzira. Harahirya umuhanda nyabagendwa munini cyane ahubwo. Nanibajije ukuntu duhingutse ahangaha binshanze ngewe. Jarike turi mama wawe. Duduze ngo Jarike. Jari. Bite sheri. Mana we. Dore mwana wawe dore nguwo rwose. Mwana kucuri. Bimeze bite? Beja. Biragenda neza. Biracamo fresh. Kuri iyi minsi. Beja. Meja. Kuri iyi minsi ni meza. Wariye? Biragenda neza cyane. Mwana wamubonye. Sinzi nimba kwiruka bari kwikinira akabaro. Hakina. Jari. Bimeze bite? Wowe kujya haradukine turebe watsinda undi. Twagiye dore ngo terana hano kwa Jarike. Ngo Jarike ngo nawe kina tera hariya tera. Jarike ni umuhanga arabiza aragutsinze. Jari bimeze bite? Biracamo neza. Twatuntu wajya gukakarimba wajya gundirimbira kitwa gaki akanuma. Wongero kandi rimbira. Numa karise ku ngombe z'igi yaga gatera amazi atanu musa ari umusumye amagi maji atanu na baji Jari gogera cyane na mama. Baba we inosa bimeze bite se? Biragenda neza. Asha se bimeze bite? Baba we. Kama gripe yakwishe hu. Gripe ahubwo mfasha ndebe ukuntu banza babyita harya kugira igenda mwe mwicaranye na muganga. Babyita ganira n'uyu mubyeyi. Ufite umwana mwiza. Chobobali. Chobobara shaka. Kakamana yaje. Kakamana yaje. Bari mumeze mutese. Ameze neza no kuri turashima Imana. Mwasize rero mugeza ahanga. Kubera Imana. Ngajya gushyira na Jarika. Nanuze n'umuhondo bene wanyu. Yewe baguka twavuze ibyo tuganira. Hari igihe bigeranga ikinyarwanda kigakama. Noneho ni yuzi bizanye umuntu. Ndibaza ninde muntu ufite ikintu kinini cyo kubwira mugenzi wahanga. Uyu ni ufite icyo kumva. Birarenze. Ganire rwose ntaribi. Mana yanjye.
ikibuga kiduhariye ikibuga ndakibahariye turi no mu byewe byareka gukubagana n'abantu mwe ibintu byose twari tumaze iminsi twirukankaho ngwibi watsabye ko naguhuza na mama w'umwana uhinda n'umuntu ukurerera umwana uyu nawe wifuje kera cyane kenshi kuba wabona ababyeyi ba Jarike biragaragara ko Jarike ashobora kuba yaribagiye mama ntago nyine nubwo mushibata ntagashumadukiye cyane tu mama urabona ikosa ryo kuba umwana ubungubu ashidumadukiye n'uyu azi sibyo biraza kugusaba umwanya wo kumuganiriza Jari ngwino hano icara kuri mama wa hano ariko byagorana arakikira abantu bangana nasharisha asha nawe izaga mama wawe akaguti sibyo yego urabibona rero mwabantu mwe murabibona nshimye Imana mu mutima wanjye cyane cyane mu rugamba twarwanye Innocente uraruzi tukimara gutoragura Jarike ibyo waciyemo ni byinshi ariko nyine Imana igiye guhera umugisha kandi ingororano zabyo ntago uzatinda kuzibona baravuga ngo gira neza wigendere byanga byakundi neza uyisanga imbere sibyo ntago uzatinda kubona impamvu watoragura no mwana kandi ukaba umufite Imana imirimo yose wakoze kuri we kumujyana mu ishuri gukora ibiki byose izabikwibukiraho igukorera ikintu kirenze kuba wararinze no mwana ukamufasha akaba yongeye kubonana na mama we abantu bareba neza barabona ko no mwana ni complete mama we neza ijana kuri sibyo rero Imana ishimwe ko mubonanye nge ijambo nta jambo ngifite cyo kuvuga sibyo kuko wenda icyo nari nshinzwe cyangwa se icyari kindaje inshinga ndagikoze murabonanye ndagira ngo muganire Innocente afite byinshi byo kukubaza kame muntu bwa mbere muhuye sibyo nawe ufite byinshi byo kumubaza amateka y'ukuntu byagiye bigenda ukuntu byagenze ufite no kumushimira so rero ngewe ndatera ibuye hano kwa Innocente wabona intebe ziragoye cyangwa mureke twicara ku gitebe twicara hanga cyane twicara ku gitebe Yesu ndahagera nta cyagatebe kawe turakajyana abantu bakajya no kumadirwa ibintu byaragenze neza rero mugende muri mukiro yambari yicarira hano mu bye twebwe ntago duhetse hano turabasangwa yicarira baramundangiye barambwira ati igipangu cyo kwa papa Manzi ducaje ku marembo umuntu wa mbere wadufunguye yanemeye ko twinjira mu atubwira ati yaciye nta asha genda wambara inkweto sibyo genda wambara inkweto kwiterera agapira Kine. Kuri. Oya, byazana umupira wawe. Wambari ceceka. Genda wambari inkweto. Sibyo? Genda wambari inkweto. Hatagira ikintu kikujomba. Yari ngo muhereza umupira. Jari muha umupira. Ajya ngo nawe nabakeye. Bihangane nuko umeze nk'inkurikirane umeze ngahambara inkweto sheri ngahambara inkweto ntabwo babyoroshye Imana yabyumvise cyane yari ngombwa ino hano
ngino jari ikiganiro kikaba naruno rubyiruko ngaho icare hano Yarike yari nayo caranga cara hano cara na mama neza nuko rero mama uritoye turaje bwa mbere turakubuze gusurama umwana ariko nizere ko uje kumusura atari ukumutwara no kumutwara ibyo kumutwara wapi yindika oya iki cya mbere ni ukumubona namwe nkababona ukabona naho dutuye ku buryo ubutaha tutazaza ngo tuyobe cyangwa tutakare Innocente uyu mubyeyi urumva wamubaza iki koko ngiye hariye ibintu bibiba amagambo nkayabura amagambo yo kuvuga nkayabura ngatuza nyine tungatuza nkabyihorera nkaba ati ubu ntacyo narenza none se mubyeyi wamenye ryari ko jari katabana na papa ishize igihe kinini nta n'ukwezi kurashira mbimenye wenda si uku kwinjirira mu buzima igihe winjira mu buzima ugasanga arapfutse ugenda gake nabonye agenda gake ubundi byagenze gute kugira ngo jarike aba atari kumwe n'ababyeyi ari kumwe na papa we neze papa waracyariho papa wariho urabona na mama warahari turahari twese nk'ababyeyi bariko byabaye ngombwa ko tutabana bitewe n'ubuzima nyine buri wese ababayemo butandukanye n'ubwundi yego byabaye ngombwa ko njye na papa we dutandukana bitewe n'impamvu musigira umwana ubwo nyine kumusigira umwana nk'umupapa ntabwo abapapa benshi izo nshingano bazifata ngo abe yagumana n'umwana byabaye ngombwa ko amuta cyangwa se atandukana nawe ari nabwo nyine yageze mu maboko yanyu ubwo buryo nyine Jarike atari kumwe n'ababyeyi be story ndende hamuganya yatari rero Jarike naragiye musanga ku muhanda kigunze shanaje nande mu bibazo pego nubwo bitararangira ariko buriya niyo bukeye urashima Jarike namusanze ku muhanda nta kenda gasa nabi nta kwisiga inzara yarakije rero ngewe ni wa kuvuga ndavuga ngo ngaho ngo hajya ngo aburiye mu mugezi kuko nakwa batazi nene yinjiraje nayo ndi muri studio singiye kubisubiramo ndi kujya mbona ka Jarike ntabwo nzi ko yitwa Jarike tanga kwigunze rero ngabase umwana akamba nabandi barimo gucyaho katarimo gukina ko kukegera karambwa ngo ngaho karababuje ashareka gukubagana ubwo rero nahise mvuga tereka mujyane mu rugo rerane n'uyu nguyu icyo nzashaka gukubita umwana ariko icyo nzarya icyo azarya icyo aho nzaryama ni hazaryama nimurara nzazabura ubwo nyine nawe azaba bibona umwana wawe niwe yambereye imfura disi abangaba ko bariye ko narekareka nimba turiye saa sita nijoro turye arabyemera nyine akabona ko ari ibyo ngibyo ibintu byose ari uko bimeze nyine none nshimye n'Imana kubona umwana yabonye nyine yego yabonye nyina rwose ndabishimiye ubwo karame yego n'isimu umwana wanjye ikibazo nawe uri gukubagana icare hamwe baratari kuganira nk'ababyeyi kujya kuri telefone nuko rero amubyeyi nuko umwana wawe namufashe ndamurera namureze ntacyo mfite gihambaye mujyana ku ishuri ariga minervari kabura amakaya kabura kandi ubwo no mu rugo byose biri kunde kuko utabanga ameze nk'umupfakazi kandi mfite umugabo meze gutya kandi mfite umugabo navuga ko mfite umupfakazi kandi umunsi aba yabonetse numbaza ibintu nabyo bimubamo ejo yagiye uyu munsi yabonetse nubwo nibwo buzima mbona nariyakiriye mbese uko ndeba aha nanjye ntacyo kubera ko ufite
umutima muzima cyangwa se ufite ubumuntu, Imana igenda ibikora gake gake ubuzima bugakomeza. Kandi nukuri ngiye nta kintu mfite naguha, nta n'ikintu mfite nakubwira kirenze uretse kukubwira ngo Imana ijye iguha imigisha, igukomereze n'uwo mutima ufite nyine. Ntabwo abantu bose bagira uwo mutima. Kubona umuntu ufite uwo mutima ni ikintu gikomeye cyane, ni bakeya. Imana rero ikumera umugisha. Igihe cyose nzajya nsenga nzajya ngushyira mu masengesho yanjye kugira ngo wese ubundi ufite migambi ki kuri Jarike. Jarike nk'uko ejo nabikubwiye kuri telefone mwaje musanga ubundi nari navuze yuko ugomba kugenda ugashaka ibyangombwa byose, kugaragaza yuko ufite ifishi y'ikingira y'umwana ntabwo bihagije, kuko Jarike nyimufata nabaje kumujyana mu buyobozi kugira ngo muri reporting avuge ko hatazagira n'ukuntu n'ibyo umwana w'abandi nawe n'ibyo atazagenda muri reporting avuga yuko umwana n'ababyeyi, kuko nta mubyeyi niwe nari mfite, nta n'uwe nari nzi nta n'akanumwe. Kandi nawe urabizi ko hari n'uwaje mwiyitirira, nawe iyo utazana ibyangombwa ntabwo twari kumubwira kuri uyu mwana ko wazanye ikingira rimwe na rimwe. Ubwo rero nk'uko nabikubwiye nimba koko Jarike urabishima umwana wanjye, yego ndamurera ariko ntabwo namubyaye. Iyo rero nimba Imana ikoze ibitangaza akazi umubyeyi we, ibyo ndamena, ariko ntabwo bihagije ku buryo waza gutyo ubona uko wakubyaye. Ugomba kugenda ukajya ku murenge ugatanga ripoti y'uko umwana wawe ushaka kumujyana, ukazana n'abayobozi, umwana nkamutanga ku mugaragaro ku buryo hagize n'ikiba atari njye babibaza, ahubwo babibaza uwamutwaye. Oya ntacyo, urumva wari wabimbwiyeho ibyo bijyanye no kujya mu buyobozi, ariko nanone ntabwo nari bujye mu buyobozi ntarabanza kuza kubasura. Yego iki nicyo cyari ikibanze, ibindi bizakurikira, nta kibazo rwose. ndabona na murumuna wa Jarike cyangwa ni murumuna we nyine wawanduje, arabizanye. wawanduje se babanza umuyenze nta kibazo. Umubyeyi uramubonye, umubonye ute se, ubyakiriye ute basi kuba yafashe umwanya akaza ahangaha? ni byiza, ni iby'agaciro. ndabona nahahuriye na wa undi waje ashaka kunyica, ndabona waje neza. Yego ndamushimiye pe, kandi yumva atuje, hari umwana wameze neza, binabaye na ngombwa atari na ngombwa yuko wanamujyana yanaguma hano, ese aho yaryamaga naho aryamaga, ntibyaryaga sinariraga sinayiriragaho. Ntabwo ari ngombwa ngo uhite hute kujyana, kuko hano urabona ari kumwe na murumuna we, birirwa bakina bakurubana nuko nguko babimbereye. Ntabwo wumvise ubona atari bitabaye ngombwa yuko wanamujyana ngo musubirane iwawe, hanakigumira hano ubu tukaba umuryango ukaza kumusura, nawe akaza akazi mu rugo akagusura, bigakomeza gutyo. Ndumva nta kibazo. Mama Jarike ukiza amahirwe yo kubona famiye yagutoragurira umwana cyangwa se yita ku mwana wawe, sibyo? ubwawe ubyakiriye ute se? Ese nyuma yo kubona famiye ikurerera umwana nicyo ugiye gukora bijyanye n'ibyo bari kugusaba? Urabona biri bugusaba igihe kingana iki kuba wenda ufashe umwana wawe? Kubera ko mbishaka cyane, ari nacyo kintu cyanzanye kiri imbere. Wahaguruka ariko nabyangibaza kugira ngo umwana umubangamire. Ndabijyamo nyine ndabikora. Kujya mu buyobozi biroroshye, ni iwacu, ntago bari bumbaza ibyo ntumva, n'ururimi numva. Ndagenda nyine mbibasabe, ndabizi ko batari bunyeme ibyo byangombwa cyangwa se batari bwange kumpesha umwana, kuko nicyo cyonyine gisabwa. Ntabwo biri butinde, ndabikora vuba cyane. Yego. Gusa ikindi twarenza muramenyanye hano ahangaha rero nyine n'ubuzima twibera kugira ngo ni mu rugo nubwo ntari mazi utugaya ngo
twakiriye abashyitsi oya ntago umubyeyi nta icya mbere ni umutima mwiza ubundi iyo wawubonye uba wabonye byose hagati aho ni ukuri nta n'ikijumba kije ngo tukicare dukiriye nta gihari rwose ntacyo none se umugabo wawe na magingo aya ngaya ntabwo uravugana nawe cyangwa umenye umuryango we ntabwo iri kugufasha mu ibibazo byo kugira ngo ube watwara umwana oya ntabwo iri kumfasha ntabwo sindanavugana nawe kubera ko naranabyumvishe ko bamufunze urumva niba afunzwe ntabwo nabona uburyo mvugana nawe narabyumvishe ntabwo mbizi ntabwo mbihagazeho narabibwiwe gusa amakuru urabizi inkuru ziragenda rimwe na rimwe wenda bari byo cyangwa atari nabyo ntiwabyizera urumva nta makuru ye mfite mpagazeho n'uwo muryango we ntabwo birimo nyine ubwo ni njye n'umwana wanjye nta kintu se we nta kintu iri kugufasha kuri ibi bibazo uri gucamo urumva famiye hari ukuntu itajya yivanga mu bibazo by'umugore n'umugabo bo bakakubwira ati genda ubirwaneho urwane nabyo ubwo urebe nyine ikivamo cyane ko bavuga ngo ntabwo wamenya aho byapfiriye umugore n'umugabo bariyunga ntiwamenya ngo byagenze gute ati rero ntabwo twabyivangamo wowe ugenda ubikurikirane urebe nyine uko bizagenda n'ubwo buryo nyine nanjye mbirimo njyenyine ariko Imana ishimwe ko namubonye umwana namubonye ari mu muryango mwiza umufashe neza nanabashimira nukuri nibyo nyine nta kindi ngiye mfite cyo kurenzaho ikiriho nuko nishimye umutima wanjye umeze neza unezerewe ntabwo umuntu yabasha kureba mu mutima w'umuntu ariko nkanjye nyirawo ninjye ubibabwiye ndishimye kubw'ibyo ngibyo Innocente w'umwana ageze aha ngaha uramubonye sibyo n'icyifuzo cye nyamukuru ni ukujyana umwana ese utekereje ibintu umaze gukora kuri Jarike wamujyanye mu ishuri wamutangiye mituweli kurya byo n'ubuzima bwa buri munsi sibyo ni ibintu byakuvunye siko bimeze kuva wamutora kuginda tugera uyu munsi urumva uyu mubyeyi naramuka abonye icyo cyangombwa cyo kumurenge cyo kuza gutora umwana nta kindi kintu uzamubaza nyuma y'ibyo bintu byose wakoze buriya birashoboka yuko nshobora kuvuga ngo uyu mwana uzamukora ahangaha ikintu cyose namutanzeho cyose ari ukukimana ariko bajya bavuga ngo gira neza wigendere kuko ineza uyisanga imbere isaha n'ingini ncanga ariko senza ko umwana wanjye uriya uzamburira ninde nshobora kuvuga ngo ngiye ngo kumwishyuza ibintu byose ugasanga ahubwo bimbereye umuvumo kuruta uko byari kumbera umugisha uravuga ngo Imana izambera umugisha kuri uyu mwana ariko nujya gukorera neza utazayishyuza uwo muntu byari binagakwiye kuba mubwiye ati mvura wa mudamu we ugomba kuvanga ari uko mukubise fagitire yose y'ibintu byose natanze Jarike namufasha ari umwana pe ari umwana ndakeka abantu badukurikiranye umwana Jarike nyimufata ntabyo kwiga yarazi kari karananutse utamenya isura yawe mufata nirengagiza ibibazo byose afite n'abatuye umwana reka ndinda no gufata uyu wanjye mushyira mama kugira ngo mbaze nite kuri Jarike ubwo rero kuvuga ngo ngiye kumwishyuza nawe ineza nagiriye umwana we nimba koko ari umuntu ugira umutima mwiza ntago azabura ndayigirira abandi nawe hari n'igihe wabona anayigiriye n'umwana wanjye cyane ubu ngubu gutya mwamaze kuba famiye reka cyane ariyo Uganda umwana wawe niyo famiye yawe nawe iri urumva n'ubundi tayari n'uyu nguyu ari hafi kujya kwiga nuko byari byabaye ikibazo minerivare yabuzaraga we hano byifashe bite mu rugo hano mu rugo rero nta mabere amatagatifu cyakugaruka ku bintu bya Manzi nakubwira ngo umunsi uzamubona ariko uzongera kumbaza ibye kuko nanjye nako naragiye mu mihanda narabajije ahantu hose nimba byagiye bikamushugunya muri Nyabarongo nimba byagiye bikamushugunya hehe negereje ko ukuboko kw'Imana ariko nuje kumbwira ngo dore nguyu naranatuje ngiye maze usese abwiye umubyeyi ati ngiye naramenyereye
narabyakiriye hamwe no kwizera ko nyine Imana hari ikizakora cyane. Nta muntu narabyakiriye namaze gukora neza ngo Imana sese namubwiye ngo ngemeze nk'umupfakazi kandi mfite umugabo nta muntu ukora neza ngo Imana imutererane. Innocent, ibi bikorwa ubukora uzabona ineza yabyo kandi uzabona wera umunsi ntabyo kurya ntabyo kunywa kwicara turagusura. Mugiye hehe mugaruke mugiye ku jari muri he muze mureke kujya gukubagana namye karime ari imiryango myinshi wabona bagiye bakubagana kuri muze se nuko niko turagusura tukicara hano ku gasima agatebe twicaraho murakabona mwabantu mwe hari icyo wakora ukaremera Innocent intebe dore iyi ntebe ku bantu badukurikirana baba bari hanze baba bari mu Rwanda umuntu uzi kano gatebe bakita ngo iki abitubwire akabundi na gatebe ko mu gikoni bakita songa bugari. Wibaze rero umuntu hagera ku buzima nako natekereza ko wagatiye abaturage umuntu agera ku buzima bwo kuba yicaye kuri aka gatebe mu gikoni n'abashyitsi ba musora akabari kazana nta n'igikoni ufite abantu mwe gira icyo ukora iyi ntebe ivanga ibiye mu gikoni ndagusabye kandi gira neza wigendere ineza uyisanga imbere kwindura iyi ntebe hindura Innocent iyi ntebe so Innocent nta byinshi rero navuga sibyo tugiye no kuyavuga bwakira bugacya kandi bikeneye gutaha akajya no kwirukanka kuri ibyo byangombwa kugira ngo tugire ute turebe ko yazagaruka wenda bifite bakamuha umwana. Gira ikintu ubwira abantu badukurikiranye gira ikintu ubwira Innocent nabwi agira ikintu abwira abantu badukurikiye umunsi ku munsi Innocent dusabira umugisha nta kindi rwose mere ku badukurikiye cyangwa Uyu rero nabuze icyo mvuga cyangwa se amagambo yashize ivuga gusa mu ijambo rimwe Imana ijye mu umugisha umunsi ku munsi nta kintu kirenze umugisha Imana yagwaye umugisha ubundi biba byabaye. Ubwo abadukurikiranye nabo ndagira ngo mbabwire ko ibintu ni amahoro mwana namugezeho namubonye si ibihuha nabo babibonye ntago ari bya bindi nyine abantu baba bavuga ngo ni ugutwika ni ukubeshya oya nibyo umwana ndamufite namubonye ntago abasha kunyibuka neza kuko yari muto ariko byagiye biza gake tu ego icyo nababwira rero nababwira ko nabo nkuko nagize amahirwe cyangwa nagira ubuntu bwo kubona umuntu ufite umutima nababwira ko nabo batera ikirenge muke tukamwigiraho nyine kubera ko ntabwo ari ibintu byoroshye kuba nawe ubwawe ufite ubuzima bupfundikanyije hanyuma ugakora igikorwa nk'iki kurera biragoye bikora bakeya ubwo nabashishikariza kugira umutima wa kimuntu tukabasha nyine kurerera igihugu cyacu. ijambo ngira umubyeyi hari ikintu ngwe kiranamubwira bamugana ngo abandi ngo wumve utuje umwana wawe ari hano nta kibazo azagira kandi niyo yagira ikibazo nkuko twakemuye ibya mbere nacyo twagikemura nkuko nakubwiye kare kuba umwana ari hano ntabwo bivuze ngo nimba wumva atari ngombwa yuko wamujyana hano aracyari iwabo hano ntabwo ni karibu muri isanga nubwo akiri hano kandi nizera yuko nashidikanya ko azaguma ari hano. Ndagushimiye ko wageze n'uwo muhate hariho n'umubyeyi ushobora kumva ngo umwana we arahana teko bariya tata niba akomeza bamurere ariko urabona yagize umuhate wo kumenya aho umwana we ari n'umubyeyi umufite nawe yumva atuje rwose Imana imukomeze imuhe umugisha n'abadukurikirana bose ndabashimiye nabo Imana ijye ibaha umugisha uko bwije n'uko bukeye. Murakoze cyane nk'abantu mwe nanjye ntabwo nabura kubura icyo mvuga
abantu bose mbasabiye umugisha, haba Mama Jean Luc ndetse na Innocente wafashe umwanya we akita kuri Jean Luc. Imana ibampera umugisha kandi n'umuntu wese dukurikiranye Imana imumpera umugisha. Mukomeze mudusengere ibi bintu turimo bigende neza. Bye bye.